kanya kuba muteradiye hano baranyihanganira ko bya protocole ntago mbizi cyane ariko cyangombwa ni ubutumwa turabuze gukora muri iki kiganiro nitwa rero Fidele w'amahoro mvuka muri aka karere ka Kamonyi umurenge wa Nyamiyaga mfite imyaka 36 mfite imyaka 8 nigaga mu mwaka wa kabiri wa primaire nibwo namenye ubwoko bwanjye uwambanjirije mugenzi wanjye Damascene ibyo yavuze byose ni ukuri yavugaga ati va baratwishe baratwirukankanye ariko ntabwo yavuze abari bo ngenda bazi ni na umwanya mpagazemo kugira ngo dushishikarize abanyarwanda abagize uruhare muri Jenoside abataragize icyo bakora bari bagishoboye kwemera ubugwari no gukunda umugayo byabayeho Rwanda rwacu rukagira amahano nk'ayabayeho niga mu mwaka wa kabiri nk'uko nari mbabwiye twari mu ishuri umwarimu atubaza ubwoko bwacu aravuga ati abatutsi muzamura agatoki hari umunyeshuri w'inshuti yanjye cyangwa se wo mu muryango wacu twiganaga azamura urutoki mu batutsi nanjye nzamura urutoki ndavuga nti buri ibyo byose kuko njya mbonazi wacu buriya ubwoko bwe nibwo bwanjye ngeze mu rugo mbibwira ababyeyi barambwira bati oya ntabwo ari byo uri umuhutu uwo munsi nibwo nabimenye ntabwo ndibuze kuvuga byinshi baduhaye iminota mikeya ariko icyagaragaye ni uko twakomezaga twiga kugeza muri secondaire ubwoko bwacu bwabaga buzwi uwashakaga kugira icyo wese abimaza yabaga afite imibare ari nayo mpamvu Jenoside yateguwe kera ntabwo ari byagwiririye abantu kuko cyari kigamijwe ntabwo byari ubunyarwanda byari ugucamo abantu ibice kwereka abantu ko badahuye ko atari bumwe iryo bere twara ryose igihe kinini cyane ari nayo mpamvu ntekereza yuko gahunda yo gushyira imbere ubunyarwanda nabyo bizatwara igihe ari nayo mpamvu baba ari abayobozi n'abaturage nkatwe muri rusange ntabwo dukwiye gucika intege mu cyerekezo twahawe cyo gushyira imbere ubunyarwanda nubwo twabona bitihuta cyangwa se harimo imbogamizi nyinshi ariko niyo nzira yonyine nibwo buryo bwonyine bwadufasha kubaka igihugu cyacu nk'uko uyu munsi twatangije twakiriye urumuri rutazima iyo niyo nzira yonyine ni uko twemera ibyatubayeho amateka ntabwo ari ikibazo cy'ababyandika ntabwo ari ikibazo cy'ababivuga uko bashaka kuko byabaye ku manywa Damascene nagira ngo musabe nze gukomeza ampagaze iruhande ntabwo nza kujya mu mateka maremare ngo njye kuvuga ibyo muri Jenoside kuko yabivuzeho bihagije mu gihugu cyose cy'u Rwanda ni kuriya byagenze twakiriye ubutumwa bwinshi twabonye ubuhamya bwinshi hakaba n'ibyo utawumva ko udakwiriye kubyumva rimwe na rimwe ukagira ngo ni inzozi cyangwa se ni ibintu bitabayeho abahutu bishe abatutsi
hari n'abatekereza abavuga bati icyaha ni gatozi nibyo turabyemera icyaha ni gatozi ariko damasene mu byatanze ubwo niwe mfashe mfatiye urugero n'abandi bose bagiye babutanga ashobora kwibuka wende witwa Fidele wamugiriye nabi wamwishe wamukubise wishe mwene wabo ariko hari abandi benshi atazi ariko azi ibyo bakoze bitwa abahutu icyaha cyakozwe mu izina ry'ubwo bwoko bwitwaga abahutu cyangwa se bwitwa abahutu ayo ni amateka kandi ubwo dushobora kubihanagura ntabwo bishoboka kandi ubutwari bukomeye ni ukwemera ibyatubayeho ibyo twakoze twagezemo uruhare Genocide iba nafite imyaka 17 nibuka ko Genocide itangira wenda aho nari ntuye nimba ari uko ari mu cyaro no kutamenya amakuru nigaga mu mwaka wa gatatu wa secondaire wenda no kumenya amakuru makeya ariko ayo makeya nzi arahagije kumenya yuko abahutu bishe abatutsi mwese ko muri aha hari amasano mugiye mufitanye ashingiye ku maraso ariko abantu badahuje ubwoko abantu bajya babitindaho rero bakamara umwanya munini ku bw'inyungu z'abantu ku giti cyabo no gukomeza kugaragaza ubugwari abo ntabwo bazadufasha kubaka igihugu abana bato banganaga nkanjye icyo gihe muri 1994 ibyasahurwaga mu ngo z'abatutsi nitwe twabyikoreraga genda byibuka data yajyaga tugenda kwikorera amategura twagiye no twikoreye ibishyimbo twari inyama twarazi twabya ibyo ni amateka kandi ntabwo dushobora kubihindura nta nubwo ikidukwiriye muri iyi gahunda twibuka ni uko dukwiye kwemera uruhare twagize Damasena ashobora kutamenya neza wishe umubyeyi we cyangwa umuvandimwe we ariko akeneye umusaba imbabazi ari muhamagaye nk'umuntu watanze ubuhamya nk'umumaro tukoresheje Genocide mubwira ko ibyo yavuze niko byagenze n'ukuri kandi ababigizemo uruhare n'ubwoko nkomokamo nabwiye ko nkomokamo anyemere rero musabe imbabazi mpagarare mu cyuho cy'abamuhe mu kibutsi ariko ubwo n'abandi bakwiye gutanga izo mbabazi ariko si n'ikibazo kuko birashoboka yuko hari ibyo umuntu aba atarasobanukirwa ku mateka yamubayeho bikagorana kubyakira no kubyumva kandi ni COVID muraza kunyemerera rero Damasene musaba imbabazi mu izina ry'abahutu bose ubwo nawe arazimpa ndabizi ntagaze inyuma kuko uyu ni umuhungu wanjye hari aho twagiye duhurira ndibuka ko hari aho nigeze kumusaba guhuza urubyiruko rwacitse ku icumu n'urubyiruko rufite ababyeyi bagize uruhare muri Genocide kandi yarabikoze bishobora kuba bitarakomeje kubera izindi nshingano nzi ko atari ubunyengero kuko nicyo gihe yarabinyemereye kandi hari umusaruro byatanze Damasene arabyuka gahunda ya ndi umunyarwanda rero ntabwo ni ubugwari nta cyiza kirimo tuvuga nk'abagize uruhare muri Genocide ariko dukwiye kubyemera niba dushaka kubaka igihugu cyacu ntabwo nigeze mvuga byinshi bwakwira bugacya ariko icyo tugamije gikomeye
nuko dukwiye kwemera ibyabaye yuko twabigize mu ruhare tamaseni bene wacu babagiriye nabi natwe twarabikoze ako mutwa kandi nshimye yuko urimo kwiyubaka kandi turi kumwe kugira ngo twubake igihugu cyacu muzacika intege ku bw'abatabyumva n'abatabyemera abo ntibazatoboza gukomeza kandi kuko ndabyemera yuko abahutu bose batagize uruhare muri jenoside ariko abatutsi bishwe mu izina ry'abahutu umugayo watugiyeho twabaye ibigwari ntacyo twapfaga twarashyingiranaga twariganaga mu mashuri ariko kubwo gutozwa ibibi byavuyemo ko twica abo dusangiye isano reka nsoreza aha iminota bampaye yashize ariko ndizera yuko tugiye kubaka igihugu cyacu dushingiye kuko umunyarwanda amateka yacu ni amateka turayemera uko ari ariko ngusabye imbabazi